Twaragabiranye tiyoreka kumpa umugeni turanashingira naho ubwira ngo mama se siyakomoka anyima umugeni ate mama niyakomoka reka ngende nje kureba ko mbona uwo mugeni umwana uroye kwa rasi aho nuko ndatangara uko ntabwo kerageze cyo gushingira uri umugabo umwana uroye kwa rasi tazamutunga neza ndabizi wabaye umugabo kabisa urakoze usubira inyuma uzana inzoga tuguhaye irembo turakugurira biteguye hano mu minsi 10 y'ukwezi kwa gatandatu uzaburi hano. Rubahamagaye nari ngize ngo dushingire kanefu iko mwikanze hari igitangaza gihari ntibamye bashingira ngo dushingire uyu muhungu nkuko nabibabwiye kanefu kandi namuboneye umugeni badi nimpamu ya Mungu n'umugeni oya ntabwo umuhungu waje kwa Yohana afite umugeni ngo ntabwo arageze igihe cyo gushima 18 ntayigeze akayayo kajya kabatwara akayayo kabatwara ariko nakumbe narakubwiye ngo tuzokorana mu mihogo mugabo afite umugeni oya ntabwo afite umugeni afite amaguru ninkakade oya yuriya mwana ngo nakayana ntakayo gafashe ukuntu ubiza ariko ntakayo ushaje nabi papa reka nzamwishakira wowe umva mwana wanje kugira inama nimba wumva amabwira yawe uzashingirwa na nyoko ahubwo ugomba kwishakira umugeni agomba kwishakira waza wumve mbabwire mucece ziba mbabwire ziba mbasha nimba wumva amabwire ya nyoko uzashingirwa na nyoko ariko muri iyi minsi ninde ugushaka uwundi kandi igikindi narasabye gabaremye none se wowe wari gusaba utatabanje kutubaza nawe na nyoko niko ya izo zari na nyoko niko ya zari za na nyoko niko ya none buri kimwe cyose uzaza ubwira ntabwo ganota ubufura sinota ubufura ndakurahiye sinota ubufura sinota ubufura ngo nsabe umugeni hanyuma wanje mukuzanire ubone ko umushinga iragatsindwa ntibikaba oya ngombaga kubashingira kandi ugashingirwa kuri uriya mukobwa wo kwa uri n'umusaza wasanga waratoye umugeni watoye umugeni gusa nimba muya Mungu kamuruka mugayasha uzavuge ngo ni wabyaye kurusha da sozo nsaba amageni buri munsi uriya ni umugeni di oya uriya ni umugeni uriya ni umugeni genda ahubwo uzotekereze neza utekereze neza buriya nyine uracafite isoni wowe nakubwiye ngo uzibe hano hanze kuzuba ro tuganirira aho utagize imisatsi yawe ariko none ako da none se turi mu kubona abandi bakobwa bose uko ariko bazi uwo ntabwo ari umuco wacu wa Kinyamurenge none se jewe ndeka gukora ibandi bari kuboha imisatsi twayibonanaga abagore b'abashiru babohaga imisatsi ariko Abanyamurenge ako dada nanje ibintu turi mu kuvuga nje oya uzunyumva uzuko zisoni iyo mbanda gusenga ndi kumwe nawe ufite imisatsi none se sinzashira igitambaro singiki ndagifite none se wabonye imisatsi wacu twayi ntabwo naje ngomba gukora ibandi bari reka tureke ibyo kubwinshi nari ngwamagariye habaye mu gitondo burya byukire twaduka ngeze hara hepfo mpura n'umugabo w'abanyabyinshi araza arambwira ngo azagarukire iwanje ndamubwira ati ngo umuntu ahure n'umwami niwe aza muramiriza ati mu rugo nta bantu bari uzi ko umugore wanje yapfuye sigaranye n'umukobwa wanje umwe gusa nyine mu rugo nta bantu wasanga none mbwira icyo warusha kukimbwira aha ngaha yasanze tuzukirije na muzehe nuko arambwira ko aragarukira iwaje ngo yaje gusaba umugeni none ufite umugeni naje niko nabanje kumubwira ariko muzehe yamananira yambwira ngo umwana w'umukobwa muri ranyaka ngo kutukwire kugushingira oya da reka nkubwire ikinyejana turimo ntabwo uzoza ugenda ngo uje wese kugusaba ukera ube wemewe ese nje urangwa nuko nagize ubuhanya nyoko gapfa twari tubanye neza izi nigihe bamuzaniye icyo gihe ni icyo gihe cya kera ubu ngubu utabwi iyo myaka yanyu yaratambutse ba none se nyaka nimba yaratambutse ntitwabanye neza none se nimba afite umuhungu we mubi Nyine nzamwemera kandi ije atamushaka. Umuhungu we simuzi ariko ise ndamuzi, ise nifura. Oyaga je ntawushaka. Gwinikiza zabifura. Ise uwo muhungu ndamuzi nifura cyane. None se ise n'uwashaka cyane umuhungu we. Uko n'umuhungu nayo nifura n'umuhungu wiwe. Oya ntabwo nshaka. None tutagiye amajambo menshi ugende witegure ukomeze witegure. Oya ntabwo wakanira. Namwemerekeraga nemeye ntakiri cyo kintu. Ugende hari icyo wajanye uwariye mu. Bazavanga umugabo azahindukira ku gitanda ko ntazahindukira mu ijambo yavuze. Tivzoshoboka atabugeno hindukira. Dana je bibi turi mu gukora je ntabyo nshaka ntabwo ngenda kwagura. Unyubahe ku muvyeyi tukugisoro. Cya kirekire nakiwe. Simuzi umuhungu we je. Ntacyo ushaka je ndakishaka. Je nakunze se ise ni umuntu mwiza. Nasi ko yakunda ise cyangwa ko yakunda umuhungu wiwe. Uku umuhungu ameze nkase. Ntawe batandukaniye. None ugende ukomeze witegurega ntakundi ntiwonkoze isoni. Sinopanke tundi kaso numara ngo we nguracanzura umukobwa. Ubu tukisha umuryango wawe. Kamfe kwemera ariko ntabwo nari. Wemere sokura aho yacyemeye naje navyemeye. Urakoze cyane. Ngaho ndeberaga amazi yo koga naje muri dushinje koga. Ndero amazi yo koga. Je birabirahura kugira ngo ashaje nabi. Ashaka kunshingira. Nyamuco nzanirirwa mbesha ngo nzamushaka none muzenzi byatangiye. Ubwo bw'abandi nzambesha ntaza. Siyashaka kunshingira kweri. Ubwo bw'abandi nzamubesha ngo sinabyemera muzehe nawe ibyo ashaje nabi ahubwo umuhungu w'umugeni kwe gusa amafuti yiwe mubwira ngo arashaje ntiyemere. Ashaka buri kintu aba ndabizagira ngo ntitugire ubwenge tuze ntitwokwishakira wapi muzehe. Wapi aho ndi sindi inyangamugayo sizaba nkawe nyine mbitekerezo nimba nemera ako wapi sinabyemera ngende mbitekerezeho. Nguku dada ukambwa ngo nshaka ninde uzanyigisha gutsinda mana we. Ariko mama nakaza numva avuga ngo igitambara ngo igitimbizo koga none ibyo mama atsindaga none sibyo kwagwinikiza abatsinda. Ariko mama ako nzatsinda agashambagara kite agatiri agangwa agatiri umupanga nkamva wita nimba ari umuhoro. Ariko mana we ejo utanafitega mama ngo anyigishe nuko nzotsinda ariko wenda nzosanga muke wanje zonyigisha. Ariko nta kibazo ibyo ngibyo nzabimenya. Kumva avuga ngo ushenye nimba ngo ari insagiti mana ndacyabimenya sita. Ariko nta kibazo nzatsinda ibyo ngibyo nta kibazo. Muze narakuzega ndawunyora kandagira di narakuze wa mwana ngo harugunye kunyabwo kandagira aho ai uracamo tsende wacitsemo urati ibintu si kibone kandagira haru nuko muze aho diwe mpamagarira nyaburanyo kwaze tuganire bankumumpamagarira aze tuganire ndebe ko biza gukiraga nk'isingikina zamutse akagongo karakundutse kanze mubwira mpamagarira nyoko yihute banguka di karakundutse sinkigira ukureba hamagarira nyaburanyo.